Yesu Kristo, toka shetani. Yego mugabo, ariko satani, umugabo wanjye usigaye muraza muri wese. Witeka niwo gutabara. Witeka niwo gutabara, kurengera umutware wanjye. Kugeza
ibijumba byanjye ubese ko twavuganye ko nzagwa akarima k'igikona kwa akabari gukoramo none nkaba nkuzanye ahangaha horoshye nawe akaba akunaniuka butangiye gutsibatsiba n'ibijumba byari birimo nawe ndahinguruka wiriye mva rero nkubwire kumva kibobo ni amafaranga 200 ndi bukwishyura urumva ubundi uruwasha ni wo mugitanga mugitanga witwa ndese nitwa kamarade ngo kamarade niko rwose hano yanjye ntacyo nta kibazo gusa ni amafaranga ya 200 nta kibazo kandi kubera ubugore kibwe n'ubucucu bwawe uri urimo ku umva ibijumba byanjye su ibijumba byanjye nenda hingurube subihekenye subihekenye kogeza haguruka nese boss kuko ahera nabishobora nambabariye ibyo bijumba mwajyaga muhingurube akaba ari njyewe nzajya ndi abana yajya rwose ngo ukajya ubirya umva nkubwire urumva va mu murima wanjye utahe kwanza deje cyaho cyaho nayo 200 ntawe nyiguhaye genda tumuka andebe genda cyako gikomanganira bose basi wa maija ngiki basi mija uvuze ngo iki ngo mwije na njewe cyawe we amafaranga nge naguha nabanyajugunye urabona ukuntu ibijumba byanjye nende hingurube ubihekenyesha n'ibipantaro bibi n'ibikote wagira ngo cyaturaguye muri mondisi umva nkubwire njyewe umva nkubwire umva sha njya amafaranga yanjye ntabwo nyaterera inyoni ingurube zanjye naraziguze zigura amafaranga kandi zigomba kurya neza zikabaho neza urumva amafaranga njye nenda guha ndagenda yaguremo ibiryo by'ingurube umva sinzongera no kubona muri ino karitsiye sha washoboraga kunyemera tugakundana pe nanjye byarantunguye kunda n'umuntu mwiza nkawe kandi byaranshimishije sheri nzagukunda ibihe byose nibiba ngombwa nupfa nzagukurikirana no mu mva nyine usigiye ikintu uzagukorera umva nzirukana amaso yose mu mitsi yanjye maze mutuze mu mibanye kugira ngo atazakubyiga gorero ntasonero ngugiye gusenga use ugiye kwiruga ujya kuzerera ubunga ngo mugiye gusenga ndavuze ngo subira mu nzu vuba ujye gukuramo ibyo byenda ujye gufasha abandi bakozi mu murima gusarura buri abunyobwa atora ko mwigize ingegera z'abarokore gusa papa pasi muri iyi minsi ugiye urabaje ni ukuri ugiye ufite imyitwarire itari myiza gusenga se urumva hari ahandi mu yindi mico myiza ndavuze ngo nca hano gira vuba jya gukuramo ibyo byenda ujya gufasha abandi gutwara uko kigeze gandafaho kwihangana rero dusanzwe tumaze kurya uwiteka uhabwa icyubahiro
Ya, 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 ya
Uhindutse. Uhindutse. Nagushima.